Ibitego birindwi ni ibitego byinshi cyane ntabwo twateganyaga ko badutsinda ibitego bingana gutya ariko muri realite y'umupira ikipe nka Ghana ikipe ikina igikombe cy'isi itagisiba mu gikombe cy'isi wenda ketse uyu mwaka itagiyeyo ikipe idashobora kubura muri Coupe d'Afrique ni ikipe ikomeye jyewe nk'umutoza naje nzi ko ari ikipe ikomeye strategy yari yo kubabuza gukina rero abakinnyi bacu kubera ko iyo urebye ukurikije vitesi cyangwa se umuvuduko ikipe yari ifite bananiwe gukurikiza konsinye nari nabahaye ikindi nanone mwabonye ko Ghana ntabwo yakinishije imbaraga nyinshi ahubwo yakinishije mu mutwe biriya rero ntabwo ari ibintu bigira muri ekipe nasiyonali ahubwo ni ibintu umukinnyi aba yarize kuva mu bwana bwe step by step kugira ngo abashe kugira ubwenge bugeze hariya mwabonye ko bafite abakobwa b'abakobwa tujya tuvuga yuko bashobora kuba bafite n'amahormone y'abagabo mwabonye ko ni abakobwa basa benda kumera nk'abagabo rero na iyo urebye nk'ibitego bibiri bya mbere badutsinze babidutsinze kubera ko abana bagize ubwoba meme no muri échauffement abatoza bavuye kubakoresha échauffement bambwiye yuko abana bagize ubwoba cyane muri échauffement muri vestiaire ngerageza kubakaruma ngerageza kuba motiva ariko bakigera mu kibuga nk'ibitego bibiri bya mbere babatsinze byari iby'ubwoba umuntu yavuga ko birangiye retura rugo rangiza umuhango ntago tuzajya kurangiza umuhango kuko tuzajya gukina n'ubundi kuko tugiye kurangiza umuhango badutsinda ibindi bingana kuriya tugiye gutegura ku buryo tuzakora ibishoboka byose tukagerageza kwitwara neza kurusha uko wenda uko twitwaye uyu munsi kubera ko ikipe twayibonye twayibonaga ubundi kuri internet ubu twayiboneye hari icyo tugiye gukora nka staff technique rero kugira ngo tuzagerageze gukina hariya none umutoza wowe uvugaga na ikipe ikomeye bizaguma gutya cyangwa hari ibyo muganira n'ubuyobozi bizakemuka gute ni ikibazo gikomeye kubera ko kontra zacu ni kontra navuga ngo zikiraka nk'uko mpora mbivuga iki nama natanga rero ni ugushyiraho umutoza uhoraho agakurikirana abakinnyi bose kandi akagerageza no gukurikirana shampiyona akajya inama ku buryo umupira wacu udakurira muri ekipe nasiyonali ahubwo ugakurira ugatorezwa mu maclub kuko murabizi yuko nk'ubu ngubu turi mu gukina n'ikipe ikomeye yego ariko mwibuke yuko ubu tumaze ikipe z'abagore zimaze amezi atanu nta shampiyona ihari icyo nacyo ni ikibazo gikomeye ubwo rero umutoza w'ikipe y'igihugu agiyeho uhoraho yajya akora gahunda y'ikipe y'igihugu agendeye no kuri gahunda y'amakompetition ndetse na shampiyona yacu sinibaza yuko yajya atanga ibitekerezo kuri federasiyo kugira ngo nibura iyi mikino dukina bajye bareba ukuntu yahura na shampiyona yacu ntitujye gukina umukino nk'uyu nguyu tumaze abana bamaze amezi atanu badakora kuko usanga barabyibushye usanga umupira wabo warasubiye inyuma rero birakwiye yuko hajyaho umutoza dabor agashyiraho porogaramu ihamye yo kugira ngo bano bana bakurikiranwe atari ukubahamagara wenda icyumweru kimwe bibiri ngo baze bajye mu ikipe y'igihugu kuko muri ibyo byumweru bibiri ubundi tuba tugomba gukora kuri kote takitike ariko iyo urebye usanga abakinnyi baje rimwe na rimwe tekinike iri hasi rimwe na rimwe fizike iri hasi ibyo bintu byose rero ntabwo umutoza yabasha kubikoraho mu cyumweru kimwe none wowe baguha akazi bari bagusabye iki ni ugutoza imikino by'ikiraka n'amasezerano kuva niga gutoza ikipe y'igihugu buri gihe bampa kontra y'umukino ngiye gutoza n'ubu ngubu rero niko byari bimeze ubu ngubu usigaje imikino ingahe sigaje returu y'iyi kompetisiyo